Amerike, ndi umusore ushima Imana, Imana yagiriye ubuntu. Aleluya, aleluya, urubyiruko, aleluya! Imana yacu ni ishimwe. Imana ntabwo izajya inyura mu babyeyi gusa, no mu rubyiruko igomba kujyamo. Amen, aleluya. Ariko abanezero Imana muri iki gitondo, haleluya, amen. Umwami naganze. Haleluya, haleluya, haleluya! Imana yacu ni ishimwe kandi Imana yacu ntihabwa icyubahiro. Ibirenge byacu, amen. Ubaye hari icyo wibutse wakabyita neza. Haleluya! Ni Imana ikibana natwe ndetse ikarinda intambwe z'ibirenge byacu. Amen. Ni Imana ibana na Victory. Uyu munsi iyo tugiye gusoma ijambo ry'Imana, tugiye kwigana ku ijambo ry'Imana nahaye umutwe uvuga ngo dufite Imana ijya ibasha kuzura ibitariho bikongera bikabaho. Amen. Haleluya! Nakumvisha ibyo bintu, bene data. Dufite Imana ijya ibasha kuzura ibitariho bikongera bikagira gute? Kabaho. Haleluya! Amen. Iyo Mana rero ngiye kukubwira ntabwo ari Imana numvanye Theoneste. Haleluya! Ahubwo ni Imana iri muri jye. Ni Imana yagiye ikora. Iyo niyo Mana nshaka iza gukora uyu munsi. Haleluya! Ariko ngo nyikirize bareke gukonja ko twageze mu nzu y'Imana. Ntukonje uri no hanze, mukonje uri no mu nzu y'Imana. Haleluya! Amen. Rero ngiye gusaba protocole amfashe. Navuze ngo nkunda gukora ariko nkunda no gukoresha. Amere mikoro Mama Sonia adusomere ijambo ry'Imana riri muri Ezekiyeli ibice 37, umurongo wa mbere kugeza kuri 15. Ezekiyeli ibice 37, umurongo wa mbere kugeza ku wa 15. Amen. Reka dusome izina rya Yesu, Ezekiyeli ibice 37, kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 15. Umutwe w'amagambo uravuze ngo iyerekwa ry'amagufwa yumye. Ukuboko k'Uwiteka kwangezeho, ansohora ndi mu mwuka, aramanura angeza mu kibaya cyari cyuzuyemo amagufwa, anzengurukana aho yayakikije hose, maze mbona ari menshi cyane muri icyo kibaya, kandi yari yarumye rwose. Maze arambaza ati: "Mwana w'umuntu, mbese aya magufwa yabasha gusubira kubaho?" Ndamusubiza nti: "Umwami Uwiteka, ni wowe ubizi." Arongera arambwira ati: "Hanurira aya magufwa maze uyabwire uti: 'Yemwe mwa magufwa yumye mwe, nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uku niko Umwami Uwiteka abwira aya magufwa ngo: Dore ngiye kubashyiramo umwuka ngo mubeho. Ngiye kubateraho imitsi, mbakwizeho inyama, kandi mbatwikirize uruhu, mbashyiremo umwuka mubone kubaho, mumenye yuko ndi Uwiteka.' Nuko mpanura uko nategetswe, ngihanura habaho guhinda, mbona isi itigita, amagufwa araterana, igufwa risanga irindi ryaryo. Nuko nitegereje mbona imitsi iyafasheho, maze inyama ziyameraho, byoroswa uruhu, ariko nta mwuka wari ubirimo. Maze arambwira ati: 'Hanurira umuyaga, uhanure, mwana w'umuntu, maze ubwire umuyaga uti: Uku niko Umwami Uwiteka avuga: Uturuke mu birere bine, wa mwuka we, uwuhe muri iyo mirambo kugira ngo ibeho.' Nuko mpanura uko yantegetse, maze umwuka uyinjiramo, nuko ibaho, ihagarara ku maguru yayo, yiremamo inteko nyinshi cyane. Maze arambwira ati: 'Mwana w'umuntu, ayo magufwa ni ay'ab'inzu ya Isirayeli yose. Dore baravuga bati: Amagufwa yacu arumye, kandi ibyiringiro byacu biraheze, twaciwe burundu. Nuko rero hanura ubabwire uti: Uku niko Umwami Uwiteka avuga ngo: Dore ngiye gukingura ibituro byanyu, mbibakuremo, mwa bwoko bwanjye mwe, nzabagarura mu gihugu cya Isirayeli.' Muzamenya yuko ndi Uwiteka igihe nza. Uku niko Umwami Uwiteka avuga ngo: baguhinduye amatongo, bakumira bunguri baguturutse impande zose, kugira ngo mube inzungu z'abasigaye bo mu mahanga, kandi mukaba igitorero cy'abanyamagambo, mukavugwa nabi na rubanda. Ariko noneho, mwa misozi ya Isirayeli mwe, nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uku niko Umwami Uwiteka abwira imisozi n'udusozi n'imigezi n'ibibaya n'amatongo n'imidugudu yaretswe, iyabaye iyo kunyagwa no gushinyagurirwa n'abasigaye bo mu mahanga ahakikije. Aravuga ati: ni ukuri navuye mu muriro mfuhira abasigaye bo mu mahanga n'Abedomu bose, abihaye igihugu cyanjye ngo kibabere inzungu, bafite ibyishimo byuzuye imitima, bakanegurana, bakagira ngo bakinyage. Nuko rero uhanurire igihugu cya Isirayeli, ubwire imisozi n'udusozi n'imigezi n'ibibaya uti: uku niko Umwami Uwiteka avuga ngo: dore navuganye ifuhe ryanjye n'uburakari bwanjye, kuko mwakojejwe isoni n'amahanga. Nicyo gituma Umwami Uwiteka avuga ati: narirahiye nti: ni ukuri amahanga abakikije nayo azakozwa isoni. Ariko mwebweho, mwa misozi ya Isirayeli mwe, muzatoha amashami yanyu, mwerere abantu banjye ba Isirayeli imbuto, kuko bagiye kugaruka. Twakire neza ijambo ry'Imana. Haleluya, haleluya! Tugiye gusaba Mama Sonia ahaguruke, turafatikanya mpaka yacoka. Amen. Nkunda gukoresha, nkunda gukora, ariko nkunda no gukoresha. Amen. Uyu murimo rero tugomba gusangira ibyiza byawo. Tugiye gusubira kuri Ezekiyeli 37, tugiye kubanza tubaganire. Ariko kuri rino jambo baratubwiye ngo Imana isezeranya abantu bayo kubaha umutima mushya. Aleluya! Imana isezeranya abantu bayo kubaha umutima mushya. Amen. Irindi jambo riratubwira ngo iyerekwa ry'amagufa y'ubu. Amen. Kandi titre y'amagambo umutwe twahaye iri jambo uravuga ngo dufite Imana ijya ibasha kurema ibitariho bikongera bikagira gute? Aleluya! Nimurate mugumye mubikize. Amen. Dusangire ibyiza byo mu ijuru. Amasore, twagiye turajyana gake gake. Yego. Ezekiyeli 37, turagendana gake. Tangira titre yabo. Amagambo uravuga ngo iyerekwa ry'amagufwa yumye. Ukuboko k'Uwiteka kwangezeho, ansohora ndi mu mwuka, aramanura angeza mu kibaya cyari amagufwa. Aleluya, amen. Ukuboko k'Uwiteka kwageze gute? Kwagezeho, kuraza kuransanga ndi mu mwuka, kuramanura, aleluya, kunjyana ahantu ngo hari amagufa yumye. Amen, aleluya. Ngo hari iki? Amagufa yumye. Anzengurukana aho yayakikije hose, maze mbona ari menshi cyane muri icyo kibaya, kandi yari yarumye rwose. Aleluya! Arangije, Uwiteka amaze kunsura, aramanura, aranzenguruka, azengurutse aho hantu hari amagufa menshi kandi yumye. Aleluya! Ayo magufa yari ameze ate? Yari azengurutse kandi yari yumye. Aleluya, amen. Aya magufa yari ameze gute? Yari yumye. Maze arambaza ati: mwana w'umuntu, mbese aya magufwa yabasha gusubira kubaho? Aleluya! Amen. Maze arambaza ati: mwana w'umuntu, mbese byashoboka ko aya magufa yakongera akabaho? Aleluya, amen. Mwanyikirije bene data. Amen. Ngiye kubanza nsaba imbabazi, menya hari umuntu ufite ikibazo. Mwanyikirije bene data. Amen. Aleluya. Amen. Yarangije arambaza ngo: mwana w'umuntu, mbese. Byashoboka ko aya magufa yakongera akabaho? Amen. Titre y'amagambo twatagiye itubwira ngo umutwe nahaye ijambo uravuga ngo dufite Imana ijya ibasha kureba ibitariho bikongera bikagira gute? Bikabaho. Tugiye kugenda muri ayo magambo neza, uraza kumva ibyawe, nanjye ndaza gukuramo ibyanjye. Aleluya. Dufite Imana ijya ibasha kureba ibitariho bikongera bikabaho. None ko umaze kubwirwa gutyo kuri titre y'amagambo, none aka kanya ukaba urimo urabazwa ngo: mbese byashoboka ko aya magufa yumye yakongera akabaho? Aleluya. Niwe urimo uratambagizwa muri icyo kibaya. Aleluya. Muri aka kanya nahita mubaza ngo: mbese kwizera kwawe kungana gute? Amen. Aleluya. Mbese byashoboka ko aya magufa yakongera akabaho? Komeza. Ndamusubiza nti: Mwami Uwiteka, ni wowe ubizi. Ndamusubiza ni: Mwami Uwiteka, ni wowe ugize ute? Ubizi. Arongera arambwira ati: Hanurira aya magufwa, maze uyabwire uti: Yemwe mwa magufwa yumye mwe, nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Aleluya. Urimo urumva ibyawe. Aleluya. Uwiteka arangije arongera arambwira ngo: hanurira ayo magufa. Aleluya. Hari amagufa cyangwa uhanurire yamaze kubaka ubuzima bwawe. Amen. Hari amagufa cyangwa uhanurire yamaze kubaka ubuzima bwawe, yongera agira ati aba ni ubuzima. Aleluya. Bitewe no kwizera kwawe, urimo urabazwa ngo: mbese ukwizera kwawe kungana gute? Kuko batubwiye ngo dufite Uwiteka ujya ubasha kugira gute? Guha ubuzima amagufa yari yamaze kugira gute? Kuma. Yego. Uku niko Umwami Uwiteka abwira aya magufwa ngo: dore ngiye kubashyiramo umwuka ngo mubeho. Uku niko Uwiteka abwira aya magufa ati: ngiye kubashyiramo umwuka mubeho. Aleluya. Amen. Ndimo ndakubwira rata, niba uri kumva ibintu, ugiye kubwira ayo magufa yamaze kubaka ubuzima bwawe, ugiye kubwira ibyo ubona byanze kurangira ku buzima bwawe, ubwira uti: Uwiteka Imana aravuze ngo, aleluya, aya magufa yamaze kuma agomba kubaho. Haleluya. Amen. Ngiye kubateraho imitsi, bakwizeho inyama, kandi batwikirize uruhu, bashyiremo umwuka mubone kubaho, mumenye yuko ndi Uwiteka. Aleluya, aleluya. Bakubwira haleluya. Ngiye kubasubizaho inyama, nongere mbatereho imitsi, nindangiza mbahe umwuka kugira ngo mumenye ko ndi Uwiteka. Imana ishimwe, haleluya. Mwacyumvise rero, Uwiteka agiye kudushyiraho izindi nyama. Nawe uri aho ngaho unahereza Imana icyubahiro, wahereje Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya. Aleluya. Ugiye gutegeka ayo magufa, wongere wibwire uti: Uwiteka aje kongera gushyiraho inyama kandi aje kongera guteraho indi mitsi. Aleluya. Hari inyama zamaze kuva ku mibiri yacu, imitima yacu yatangiye gucogora, ntitugikora uko bikwiriye.